Hadi umaze kumbwira ngo ufite agatima keza. Iyi mfite Wenda ibyo agati. Ngibyo ariko ari byo kuzana ngo imitungo, ngo ibiki biki, imitungo kuri iyi si nta kivuze. Cyazi. Twese turagenda tukabita. He. Cyaze mpfanye agatima. Mpanye agatima. Uranyemeye? Ndakwemeye. Biye ndamwemeje, ndamutsindiye, ndamutsindiye pe. Wa mukobwa navugaga ndamubonye. Se nimba aranyemera simbizi rwose, ariko aranyemera. Ko nari nje gutega se? Uri ko? Umukobwa. Umukobwa? Ya. Cyangwa uje gutega ritiko? Oya, ntabwo nje gutega ritiko, nje gutega umubebi. Urabona nawe nkeneye umufasha tu, wazamfasha mu bikorwa mfite mu gake. Abakobwa baba mu muhanda. Oya, ariko kuba naje, kuba duhuriye hano mu muhanda ntabwo aribyo byavubatse ngo ariko viya nanumye, ariko ndi kubona ariko nta n'ibirenze. Reka reka. Nyama ndi kubona nta birenze rwose. Nta birenze ibiki? Hmm? Ibiki Njyewe umukobwa viya yanumye ndi kubona ari we tu. Birenze byahinguka. Oya, ntabwo byahinguka kandi vuba ati umukobwa viya yanumye ndi kubona Usanze ari we. mfite sherisi winkoraho. We ntabwo ibyo wabinkora tu, kandi ubona kandi ndi kubona ari weho. None se ko umbwiye ngo viye wawe yagutumye abakobwa, viye wawe yagutumye abakobwa mu bigenze gute? Arega nanjye nshaka umufasha utajya ati ni gutya mpagaze gutya n'ikote ariko ufite n'ibindi bintu byinshi. Nahize ngo ni viye wawe umushaka. Kujya arega nawe akeneye umukazana. Ariko none Nibyo ariko genda ni umbwire ko nawabonye. Ushaka wakemera buriya. Shakira ahandi, njye nakumare. We Shakira ahandi. Umva se. Mbagaruka nkubwire nyine. None se hasi nyine. None iki? Narumvishe ngo muvoma kure. Tuvoma kuri ibyo ni ibiki? Kugira ngo ujye uza kuyatuvomera. Oya, ntabwo ari ibyo kuyabavomera. Kubera ngewe amahudi wanjye amazi ari hafi y'ibyo kwirirwa wivuna, ntabwo wakwirirwa wivuna ujya guterura ayo mabuni tu. Kuvoma kure ariko ntacyo bintwaye. Kandi umwana mwiza nk'indi kubona utari uwo kugomba kuvoma kure koko. Reka reka, se bitwaye iki? Nyamara ushaka wakemera. Nemera iki? Nemera iki? Ubu wanze benzi iri mu muhanda koko? Maze indege twarazanze ngo naswe iki? Arega reka mubwire, urwo rwego rw'indege twe ntabwo arirwo turiho tu, ariko njye mfite akabenzi keza kandi karakubereye tu, wajya ukicaramo akabona ari umudamu mwiza rega. Ariko ntukagende utyo, akira n'agakonake kayo ko iyo byemere ko ari seriye, ariko gafate wishimye. Gafashe. Ubwo se wanyemera tukagenda tukajya kwirebera n'umusaza koko? Kuko umpaye urufunguzo rwa konake. Wakwemera n'ako gakonake gafite agaciro. Ayibaze nyine uri kugenda n'igitsi kandi nari mfite ububasha bwo kuguha akabenzi ukajya utemberamo ukicaramo ukabona uwo mudamu ukeye useremuye. Ariko se mubura nka biriya byana wabyaye bariya ni abana nka biriya ni ibiki mu by'ukuri? Igihe byatumukiye hajya ngo bagiye kuzana ngo bagiye kuzana ibiki? Kutangira kubangira ko njyenyine se nagenda njyenyine. Gusa wabyaranye nande wageze? Nawe. Njyewe? Wowe nyine. Uzabaze. Uzabaze. Noneho jya kubereka undi Ubwo se niba umugore utari se. Umugore twababyaranye yapfuye. Sawa rero uzajye kumureba iyo wamusize. Njyewe mva nkubwire wa mugore we, nubwo kuvuga ngo ni umugore wanjye nta nubwo ndi kubyibuka ibyo bintu. Byibuka ndetse niba utabyibuka. Wice mu ijambo se dore ko hari aho ubera ishyano. Vuga nyine komeza. Reka mvuge ndoceceka. Njyewe mbyara abana batereta turi kugendana, mbyara abana nyine bakurikiza se nyine, nka kwa kuri nyine najyaga ngutereta nyine nyiri agasoresore nyine agasoresore nyine utaraba nawe ihongori. Oya, baragukurikije n'ubundi nawe kera Umuntu warihuse. uri gutagira imyaka 50 atarazana umugore. Wese wari ubizi. Hasi hareze, njyewe nazanye umugore afite imyaka ingahe? Ubundi sinzi n'ukuntu Ntabwo nakwemeye. Urashinyika se ushinyika iki? Uri kuri kuvuga utwo tugambo wivugisha ubwo ngubwo ni nk'ubusa uri kuvuga abana njyewe banjye, njyewe numva bakabaye abanje nyine tu. Buriya wasanga bari nawe waje utwite kwanza. Njyewe umwana mbona numva yabyara wa wundi utereta ugira ute. Reba nk'umwana nubwo utagira imyaka 50, urumva akagore ujya wikiriza niba turi kugendana. Vumvura, ndi kumva. Ariko nawe wajya ureka gusuzugura umugabo. Se wa rogotwa ibyo urogotwa, ndi kumva. Biriya bihungu byawe ujye ubitoza bizazane. Dore njyewe njya kukuzana wa mabyiwe, njya kukuzana nakuzanye mfite imyaka ingahe njyewe? Wese ni wari ushaje. Nari ishaje se? Imyaka 60 nari mfite ni imyaka. Ngaho ibaze imyaka 60, noneho umwana w'imyaka 30 uri kumutuma gutereta. Gusa urumva erega tugeze muri vision, tugeze muri vision, urukumva? Puh! Kandi nuko naheruka kuguceka. Uceka nde? Wowe. Vuga ariko utanugura. Wowe ndikubwira mpara agasawa y'umugore kandi nkuba agasuko abere. Kigabo tugatsemba ubundi nk'iki nacyemeye ndihera. Bakwicaje. Yewe, icara komeza uvumvure ibyo uri kuvumbura. Hamagara ibyo binyamunjonjoro ko byawe bize ndeba abo bakazana. Puh, uri bushaka. Yewe ndayahora we. Ibimbuzi wadutumye bitatunyuza mu ijisho. Biriya shona. Wayabonye, wababonye papa? Bimbuzi. Oya. Ana. Oya, ariko papa rekera. Icyo wasi ubwo ngubwo. Hoya, hoya. Nakuri cyane. Hoya, muhobere. Mwambwiye ko Gake. gifite nyashisi. Hoya, muhobere gake papa, muhobere gake. Uku. Shaka ko ntwara umukobwa nizaniye. Erega wowe urashaje sha. Nta kuntu Oya, watacinga icyana cyawe ukanuye Oya amaso. papa, ibyo ntabwo ari byo. Amucamo kabiri. Oya papa, ntabwo ibyo nabyihanganira, ntabwo. Ese wowe ushaka kumutwara kandi? Ariko manu, uyu si umugabo mfite n'akasamutwe tu, icara gisasa. Mugabo wande waje. Icara. Mugabo wande waje cyacu. Se uyu ni umugabo ni igiki wakicaye tu? Icara neza ugabanya akavuyo. Uyu ni umugabo, niba narashatse nimumbaze. Wajya ugabanya akavuyo wongere guhaguruka. Shinguka hejuru wambeshe mukecuru. Ariko se papa, wacanye bakabibona aho kugira bere kutunyuza mu Njyewe cyane yabona muhungu wanjye. Oya, nibyo. Cyane fura yanjye. Nukuri. Cyane fura cana yanjye. Papa, aho kugira ati no mukazana wantumye. Ava. Agende. Nkwereke, si ngombwa ngo mpaguruke, twe turi abakire. Witonde. Wi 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 wi. Witonde shando. Wabonye twebwe. Uri kubona tutari abakire se? Akavuga cyo nzi nose urebe do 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 do. Twebwe muri uru rugo twebwe turi abakire, turi ibikoko. Ariko were kumwangira chéri disi we. Umva petit frère. Erega hano nyine majyamo mukangure. Witonde, were kumwangira Hagurukijwe chéri. imbere y'umugore wanjye, genda wicara hariya. Ariko se papa, wajya ureka Kwakira ibintu igisebe nase kuba nicaranye na mama Icarana nari ndi kubanza n'igisurube tuzanye sha. kumuganira. Shara Se hariya. tujya. Oya papa, nawe ibyo bintu ntabwo ari byo papa, ibyo bintu ntabwo ari Mbona gutumye icyana gifite nyashi hariya nta mabuno. Chéri, ibyo Ariko meri kike, ibi bintu nabyo njye ntabwo naba nashituye icyana ngo nigitangira ngo ngukize kingarukana ngo imitungo se. Ariko papa sigara. Abahungu babarimo nta kigenda cyabo. Ubu ngubu nanjye ngo nanabyaye rero, ngo nanjye ngo nanabyaye. Ni gute ngewe ku myaka 50 utuma abakobwa bagera kuri 7 ukazana umugore? Waribaraguye. Ndavuze ngo nonaha. Yasigaje wumva nkubwire. 8. Abo si ntibandeba. Ariko papa, njye nta wundi mukobwa nazana urenze uyu nguyu kandi rwose. Okay, nawe wazana ahangaha ni iwanjye. Ariko vieux. Ariko nawe nubwo ari Nubwo uza iwawe, nkatekereza. ariko kudusuzugura. Njye kujya kureba ibyana byanjye 9 nasize. Kurikira murumuna wawe. 8. Kurikira murumuna wawe, genda ariko. Papa, njye ntaho njya umukazana wantumye namuzanye. Ubwo ntabwo ushaka kuntera ipafura. Nta kintu batwara, nta kintu batwara. Icyana cyanjye gisize hano, ndasanga hari icyo wagikozeho. Unyuke. Ndagupekenya. Umva petit frère, ase nyine ubu ugiye kugenda umusigiye papa n'irari nabonye afite koko. Sigaje Sifite ibyana nyoko. 8 vieux. Sifite Oya nyoko. papa, nabonye afite irari Sifite petit nyoko. frère, aho kugira ati tumusigiye Mfite nyoko. papa. Mfite nyoko tumu kugenda kuzana abandi sha. Ariko se mama uri kubona yabyishimira ibi ngibi? Shaka umwuzukuru. Ntabwo mama aramara kuduha umwanzuro, none uri gushaka kutwirukana kandi twakuzaniye Babwira abakazana. wagikecuru. Mama niwe urabanza bajya kuzana abandi bantu. Umva rero bana banjye, n'ubundi iri mumvira ibyo twababwiye, mugende muzana abandi bakazana, n'ubundi niko nsanze mutunze. Asema nawe. Nimwe. Mubyemere mumwubahe mugende. Kumutera injuga ngo ndabazana ndabakura ariko. Oya mwana wanjye, mwumvira ugende rwose. Arikoze mama, nawe ujya ugabanya ibintu nk'ibyo ngibyo. Asaba ni abasore. Nimugende mwitinda. Ukoze ntabwo ari Nanjye narabyaye koko. Nshaka rwose tugende koko. Chéri, uremera gusigara? Chéri, waje tukijyanira tukabyihora bino bisaza. Mugende. Baravuze ngo Njyewe ndasanga bamukoze ngasanga nkure kuri chéri, turaza guserera. Sere mvuze ngo iki? Ehote. Arikoze papa wagize. Ehote sha. Jya rero wakagore we, dukurikira bari abahungu bawe, gira vuba. Bakurikire se njye? Ujyane iwanyu asa ni Ugirayo uteze ko nahavuye ndongera nsubira Wowe kureba. urashaje, habonetse. Oya yewe. Fata utwawe ugende vuba vuba. Ntabyo Kaza mfashe. nkwereke. Ntabyo mfashe. Nyamara uragenda. Ntabyo mfashe. Uraza kugenda ukubiri n'umutwe cyangwa n'amaguru, ndakwereka. Njyewe yavuze ngo akira, tumuka, genda, fata. Ariko se uyu ni umugabo ni Fata. igiti. Gira vuba vuba, gira vuba, fata, genda, fata, gira vuba. Mbega umugabo Gira nashatse! vuba, genda. Si uri umugabo uragahera ye. Sante ndabwana bitewe n'ikindi tugiye kwa amafaranga. Ubu se koko si ubu ndagiye cyangwa ari ubu? Tumuka vuba, genda, nyoko.